мирюй. Хун хабун фа. Якуба хва, министр. Якуба хва, реверенс. Якуба хва, чане чане. Ваду фашиже. Gutegura uyu munsi ntangiriye mukuru wa diaspora hano mu Budage ngakomeza baje batunganira kubaka u Rwanda rwo mu Budage ndashishikariza mvuga u Rwanda rwo mu Budage nshaka kuva mu byo kenshi twita u Rwanda u Budage mu Rwanda cyangwa Abadage b'Abanyarwanda nashakaga kwibutsa yuko ikiduhuje hano uno munsi ari Abanyarwanda mu Budage nashakaga gutangira nshimire abanyarwanda mwaje kubana natwe kugira tuganire tunatangire igikorwa cya Ndi Umunyarwanda hano mu Budage ku bantu benshi bakwibaza ese impamvu iki Abanyarwanda bateraniye kuganira Ndi Umunyarwanda ariko uzi wese amateka y'u Rwanda yakumva impamvu Abanyarwanda bakagombye kwicara bakaganira ubunyarwanda bwabo nyakubahwa minisitiri nashakaga ntaza gusubiramo amateka y'umuryango w'abanyarwanda hano mu Budage wasobanuwe n'uwuhagariye njyewe icyo nshaka kubagezaho cya mbere ni ukubabwira impamvu y'uyu munsi ikiduteranije hano ntangire babwira ko atari ikintu cyavutse gusa gituma duteranira hano cyavutse kivutse gishaka ibyifuzo mu biganiro kuva ndi hano mu biganiro twagiye tugira n'urubyiruko tukarugira n'abanyarwanda ababyeyi ni icyifuzo cyamye cyaje kigaruka yo gushaka umwanya yuko dusubiza umwanya wacu ubunyarwanda bwacu kugira ikiganiro gisubiza amaso inyuma tukumvikana tudaheje inyuma umunyarwanda n'amateka ye aho ari hose igikorwa cya Ndi Umunyarwanda nk'uko nabivuze cyavukiye mu rubyiruko rubidusaba ruvuga aho bagenda baba hose n'ababyeyi batubwira aho tugenda ntabwo tubona umwanya munini wo kuganira ubunyarwanda bwacu kandi si amahirwe buri munyarwanda afite ari hanze yo kugira ikiganiro kimusubiza ku gihe kikamusubiza mu mizi ye akamenya uwo ari we kugira
ari amenye uwo ibyo ashaka kugeraho kandi abigereho atitsindagira atitsi adatsitara afite umugambi akagendana uwo mugambi nkuko amahirwe u Rwanda rufite uno munsi rugenda rutumbuje ko ruzaheruka naho ruganda. Icyo ni cyo cya mbere nashakaga ngihe isura. Iyo sura rero iyo tuvuga abanyarwanda hano mu Budage turi kwinshi. Nk'uko umukuru wa diaspora yatubwiye ikiduhuza hano ni ubunyarwanda n'igihugu twese tubumbiyeho. Ariko amahirwe yo kubana n'u Rwanda, yo kumenya u Rwanda, yo kumenya ubunyarwanda bwacu ntabwo tuyasangiye twese. Bivuga ko iki gikorwa kije mu gihe gikenewe. Ubunyarwanda rero nk'uko nabivugaga umuntu yabireba mu mateka n'u Rwanda rwonyine rwaciye mu bihe bitandukanye, ubunyarwanda bwacu bugenda bugira izindi ntera, bugana imbere busubira inyuma naho tugeze ubu. So icyo kibazo cyo kutagira umwanya wo kugira wo kuganira ubunyarwanda si ikibazo cyatangiye gusa hano hanze ku banyarwanda bari hanze, ariko ni ikibazo cyariho no mu Rwanda, cyatumye no mu Rwanda iki gikorwa kivukira mu Rwanda kitavukira hanze. Ubundi igikorwa nk'iki wakwibaza yuko cyakagombye kuvukira hanze, ariko cyavukiye mu Rwanda kubera amateka yacu. Igikomeye rero nk'uko navugaga ubuhame uno munsi ndi imbere yanyu nk'umuntu uhagarariye u Rwanda mu Budage, ariko ndi hano nk'umunyarwanda yabaye muri diaspora nawe hano mu Budage. Hari amateka dusangiye na benshi muri hano, hari abavukiye ino, hari abaje nyuma. N'umukino w'umupira uno munsi wawumvise, hari abiswe abajene ba Covid, bivuga ko hariyo n'abaje ejo bundi. Ariko iki kiganiro cya Ndi Umunyarwanda kiratwungura twese, ntabwo giheza waje mbere, wavukiye hanze, uri hano, ntuzaze. Ubu Bunyarwanda turabusangiye, turabusangiye twese, kandi iki kiganiro turagikeneye twese. Igihe twateguraga iki kiganiro icyo dushaka tugamije icya mbere urebye n'izina twayihaye, ubunyarwanda ni igihango n'umuzi w'ubumwe bwacu. Bivuga icya mbere tuvana ni igihango, ntabwo uba gusa umunyarwanda. Abantu batazi sinzi uburyo nabyita, hari indimi nyinshi wabikoresha igihe uvuga igihango. It's a pact, it's a contract, it's un contrat, bavuga igifaransa, it's un contract, bavuga ikidagi. Mbese ni ikintu kitunga, ni ikintu gituma, ni ikintu twarahiriye kuba turi kumwe tutazatanga. Kuba ari igihango ni ukuvuga ko tugomba
kukibungabunga ubona nk'igiseke twabonye hano kugishyira mu giseke tukagifumbatira tukagifata neza niko ubunyarwanda niko bumwe bwacu nicyo kintu kiduhuza nicyo gituma twita tutitiranwa n'abandi ibindi byose bikubakirwa cya kabiri igihe tuvuga ko ari umuzi w'ubumwe bwacu igihe tuzi ikiduhuza tuzi icyo gihango kiduhuje tuba tuzi iyo tuva bazi mu banyarwanda benshi muri hano abaturarwanda hano n'abaturwa mu Budage b'abanyarwanda ariko muri process yo gutura hano hari benshi bagiye bafata ubwenegihugu muri iyo process murabizi gufata ubwenegihugu muri iki gihugu kigusaba kwikuraho ubunyarwanda ndabivuga kandi uko mbumva birishura ku kibazo navugaga nabonye mwese musa nk'aho mukubiswe nk'inkumi so kuba umudage bisa nk'aho ari ugukubitwa n'inkumi ariko ukuri uri umunyarwanda kuba umudage ni ukwanda bivuga ntimuzibagirwe yuko ubunyarwanda bwanyu ni bwo buzabwemerera ubudage bwanyu cya mbere icyo nababwiraga umuzi udafite umuzi ukagenda ushakisha ukirengagiza ubunyarwanda bwawe ubwo bunyarwanda bwawe buzakugarukaho nicyo gihango navugaga ariko gikomeye murabizi ubumudage ugenda utikinga ikintu cyose bagusabye ni process wayirangiza ukumva ko wamubaye pe ururimi warumenye waravukiye hano warakuriye hano nta kintu utakoze babyeyi ikidage muradudubiza abana baradutubiza ikidage rwose tukakirwanira twarangiza umwana yasohoka hanze bati buhekomze pasiporo murayifite identite murayifite byose ariko wasohoka hanze u Rwanda rukagukurikira nuko gukubitwa n'inkuba na mabwira urwanze urakubitwa inkuba ubwemeye ahubwo iryo rasira ry'izuba navugaga igihe bakwibutsa ubunyarwanda bwawe ni nk'izuba rigarutse urabyishimira ahubwo ahubuti niko ndi umunyarwanda kuko ubunyarwanda ntabwo bukubuza kwanda ubunyarwanda ntabwo bukubuza kwanda ntibukubuza kuba umudage mujye mwibuka ibyo so
Muri make ntabwo nshaka iki kiganiro cy'uno munsi nshaka yuko kiba ikiganiro kidufasha kuganira ubunyarwanda bwacu ariko ubunyarwanda bwacu kubera amateka yacu bagiye twagiye tububamo mu bihe bitandukanye mu buryo butandukanye bituma no kubaka u Rwanda rw'ubu u Rwanda rurimo rubakwa natwe abanyarwanda mu muvuduko udasanzwe ariko bigera ahantu ugasubiza amaso inyuma uti ariko harya twebwe turimo turakorana iyo turimo turubakana harya urinde ubunyarwanda rero ukozwe n'abanyarwanda bivuga kumenya amateka y'umunyarwanda uwo ari we wese uwiteranyije niho uba wabaye wemereye ubunyarwanda kuba ubunyarwanda ubunyarwanda dusangiye bwaba butandukanye tukabumenya n'impamvu byatandukanyije tugasubira ku isoko riduhuza ari rwo Rwanda rwa Gasabo nashakaga gushimira igihugu cyatubyaye n'ubuyobozi bwayo bwaduhaye inkunga yo kugira abadukuriye umuri baje kudusangiza no kuganira natwe kuri Ndi Umunyarwanda baje baturuka mu Rwanda bifurije ikaze bo mu Rwanda bifurije abanyarwanda bo mu Budagi namwe ikaze muri iki kiganiro mwisanzure mubaze ibibazo natwe dukomeze iki kiganiro kandi mbijeje yuko tuva hano hari icyo twungutse mu kwiyubaka no kubaka ubumwe bw'abanyarwanda hano mu Budagi.